Hari abantu benshi batekereza yuko aba influencer cyangwa se abastari bari kugenda baherekeje cyangwa bajyaho ishyaka rya RPF ryakoreye baba bishyura. Byaba ari byo? Arakabona abonye nibagirwa gukubaza. Babonye ko Kivu Fest izabera i Kigali. Narabibonye. Narabibonye nigira nkaho nta kibaye. Yitwa Kivu Fest Kigali izabera muri ono umwe. Ariko ni nguru wumva ko bagerageje gushaka noro amazi. Ngiye mfite akabazo k'amatsiko. Tuzanira Kivu. Ariko wasanga baravumbuye undi nyiransibura. Eh. Nabaranye nafashe urugendo ngavuga reka ngende. Byibuza abanyabutare bende bacu babyo ni kuvuze. Eh. Bene bacu byibuza ntibambona uravuga ati ntabwo mwiyambaye yadushuka. None se wowe nzeri ni ukwa kangahe? Nzeri. Mugazenza. Gicurasi. Kwa gatanu. The Choice Live. Nkuko rero narabikubwiye Brenda, ni abantu benshi bagiye gutora ku mwanya ku nshuro ya mbere uno mwaka, ariko rero kandi bamwe muri bo hagiye harimo ibyamamare bigiye gutora ku mwanya wa mbere. Muri byo rero harimo Miss Muyango Mukakimenye kabisa. Ndagira ngo tumuhamagare twumve nawe icyo ahumeka ndetse n'ukuntu azatora. Yabasaritaba. Shaka Muyango ni. Murebe ifoto irimo. Bana ko Muyango aba yagiye no mu ntara yirutse kabisa. Muyango wiriwe neza? Wiriwe. Ko numva witonze cyane mwa. Oba turitonze, ubu ngubu twageze mu rugo kabisa turi kuruhuka. Video nabonye wari uri Butare? Cyane rwose. Hari ifoto ndi kureba bashyize muri screen uhagararanye na Kimenyi, ndavuga ati Imana ni y'abandi bana kabisa. Bashyize muri screen hehe? Ubu ngubu turi kuvugana hano kuri screen iriho. Uhagararanye na Kimenyi Papa Miguel mwambaye umupira uriho ifoto ya His Excellence y'imyeru, imipira y'imyeru. Yego, nawe mwari mwajyanye Butare? Twajyanye. Hari abantu benshi batekereza yuko aba influencer cyangwa se abastari bari kugenda baherekeje cyangwa bajyaho ishyaka rya RPF ryakoreye baba bishyura. Byaba ari byo? Sha rero abandi kiretse ntabwo mbizi amakuru yabo, ariko nanjye ngiye gukorera urukundo mbikorera mbikorera ko ari umuntu nanjye nshyigikiye, umukandida wanjye udafite n'umwe wamusimbura. Udafite n'umwe wamusimbura. Ese buriya nk'ubu ko amatora yari yegereje, nk'iyo ujya kumva nka Papa Miguel Kimenyi afite gahunda yo kwiyamamaza ku mwanya w'umukuru w'igihugu, wenda na kandidatire y'ikemerwa, wari kubigenza gute? Wari kujya inyuma y'uwo mukandida? Ndari gutora muzehe. Woyaze. Kuko ni ukuri nkubwije kandi mana yanjye, nta nubwo nanabihindura. Ukarutahamo se? Cyane. Wakoze Miguel, wakoze. Ok, ni sawa cyane. Ngira ngo nawe ni inshuro ya mbere ugiye kuzatora umukuru w'igihugu. Mbere wumvaga gutora biba bimeze gute? Abantu bajya gutora bagenda bagatora nka gute? Rero njye n'ubwambere ngiye gutora, ariko si ubwambere mbonye abantu bagiye gutora. Kuko ubundi bibane nari mfite ubwenge, nari ndi mukuru, ariko ntabwo nari nemerewe gutora. Yego. So rero ubungubu ndi excited byatari ariko. Ubundi se ni ukubera iki ushobora kumva ko nawe ushobora kujya gutora utareka abandi banyarwanda bakagutorera? Oya, abanyarwanda se gute bantorera kandi nanjye ndi umunyarwanda? Ubwo se abanyarwanda bose bavuze ngo reka ngo umunyarwanda ajye kuntorera, undi nawe akavuga gutyo, undi nawe akavuga gutyo, bya jana ku ijana dushaka, urumva byashyika koko? Ntabwo byashyika. Ntabwo byashyika, niyo mpamvu nanjye ngomba kuzahigira abandi nabo bagakurikiza, kandi buriya njyewe ngomba no kuba urugero. Ugomba no kuba urugero. Hari abantu benshi baba badukurikiye cyangwa bari no mu ntara baba bumva yuko amajwi yabo ntacyo avuze. Badukurikiye ko nta nabimenye. Turi live kuri TV. Turi live kuri TV muri The Choice. Yego, hari abantu benshi baba badukurikiye. Hari benshi batekereza yuko ijwi ryabo ntacyo rivuze. Hari ijwi riruta ayandi mu byerekeranye n'amatora? Ijwi ryose rirakonta, uri kumva kwa kundi bibwira ko ijwi ryawe hari undi muntu ushobora kuri gutangira. Ushobora gusanga ahubwo wimishije umukandida wawe cyangwa umuntu ukunda amahirwe yo gutsinda. Uyu mwaka twifuza ijana ku ijana, ubundi ntabwo ijana ku ijana rijya rigera.
ibari ndimibare nibice ariko shaman bibaye byiza uyu mwaka umuntu wese yakwigerera cyane cyane ko nta mafaranga bagusaba nubwo ukagera gusa hanyuma ugakora igikwiye yego ibutare ibutare situation yari imeze gute abanyabutari wanyu bari bameze bate sha rero ngira nende excited kubera ko ni wacu urumva nyine kwa kundi ugakira mfite ibintu byinshi byo gukora ariko ahantu ntabwo ngomba kuhabura yego wabura nge nafashe urugendo nkavuga reka ngende byibuza abanyabutare bene wacu aribyo ni kuvuze bene wacu byibuza ntibambona uravuga ati ntabwo mwiyambaye yadushuka ndabimeze neza abamunsi bafite vibe nziza sofa hari n'abantu twaganiye barambwira ati mu mateka ni ubwa mbere twabonye abantu nyine bihuye bitabiriye kandi ukabona ko bari excited byari byiza kabisa twageze ibihe byiza nk'uko mwabibonye ku mashusho babonye ko byari biri lit byari ibyishimo kabisa ese ko ibutare byabereye ahagana byabereye urabona kuri stade Ya huye stade ya huye iriya nini baherutse kuzuza byabereye n'ubundi ku kibuga kiri ku ruhande rwa stade n'ahantu hanini bahostingiye abantu ewa ni sawa cyane ubwo ngubwo reka tutegereze tuzarebe ku itariki 15 uko muzatora ese wenda tugarutse mu buzima busanzwe ngo abanyabutare bose ngo bakunda voka mbashije nanjye nkaba numva nshaka kukubaza mbaza mubyeyi uri kubinsunikiraho ukabinyegereza ukabigira nkari ibyanjye gusa uri ubundi bimeze bite njyewe urumva umuntu wo muri teko yego urumva twebwe rero abanyamakuru buriya iyo turi mu kazi ntabwo twemerewe kugaragaza uruhande tubogameho kubera ko abakandida bose ari bamwe urumva njyewe ndi live kuri TV kandi ndi gukora nk'umuhost none se uraza guhamagara n'abandi mashyaka cyangwa oya nabonda bahamagara actually wowe ntabwo nguhamagaye nk'umuntu wo mu ishyaka nguhamagaye nk'umuntu ugiye gutora bwa mbere kandi w'umuserebrate kubera yuko dushaka gushishikariza bwa mbere kandi umuntu nzatora arazwi rwose ntabwo namuhisha oya gusa nanjye sinabura kuvuga ko umuntu wese utekereza ntabwo yakwikura amata mu kanwa ntabwo bishoboka utabashije na Brenda kandi ahubwo se Brenda imyaka yarageze Brenda urumva azuza imyaka mu kwa munani kandi amatora ari mu kwa karindwi oya bagerageze batumvise n'abantu bangana na Brenda bari ku kigero nk'icya Brenda bajye batora ukuntu uriya mwambaro mube waramubonye naramubonye ahubwo se naramubonye ko nyine ari njye wamubonye neza ko ari njye twe turi kumwe oya sha naramubonye yashyushye ibyawe n'ibirebire tuzabisubiramo ngiye bigenze biteze oya ntacyo gusa hari ukuntu iki se ahubwo baguha amahugurwa nabonye washobora iki muya uraba nta kintu ugiye gutera kuri komenti y'ingumi oya ushaka kuba uri umuntu uzi karate urabusaba umunyamakuru ariko waragiye no muri karate ufite umukandara ufite umukandara ufite icyo bita sentire no ariko muya we warya ziriya voka z'ibutare nturi kuri iriya ngumi nawe sora ziriya njye n'izi butare segonderi yose na kaminuza ntabwo ari segonderi yose ariko n'izi butare hari abantu bahoze bavuga ngo babita ngo aba babandi basangaga uryamye ku gitanda kimwe nabo bakaryama ku kindi babita gutera kuko mbibagiwe abakonari se apana abakonari abo ngabo ni abanyuzwe hari abandi bavuze mwa wacumbikiraga wowe ukaba uri bosi ariko kumakiza ni umuntu utarabaga afite aharara ukamumakiza nyine ukamuryamisha oya njye nize mba muri geto ariko baramakizaga abandi kabisa umuntu wese wize ubutara bazi kumakiza ntabyo narinze kandi njye narahabaye uretse no kuhiga noneho Miguel ameze neza Okay, ni sawa muya urakoze cyane ubwo ngubwo reka twese dutegereze ku itariki 15 ibirori byacu tubitaye murakoze byahatari ubwo naho ku itariki 15 dukora igikwiye nyine nk'abanyarwanda ni ibihe bintu bitatu mbere y'uko ugenda ushobora kuvuga bishobora gutuma umunyarwanda atora umukandida ushyigikiye icya mbere
nubwo nje nakirwa mvuga ariko bikorwa birivugira n'ukuri mu Rwanda dufite amahoro mu Rwanda umuntu wese ntabwo arenganywa icyo wakora ibyo wakora ibyo ari byose ubushyigikiwe niba ufite ibitekerezo hari aho bigeza bakabigufashamo yego ati cyane ni amahoro abantu bararya abantu bararyama bavuga kwiga mu speech ntahantu wajya ngo uvuge ikintu bakiminimize cyangwa bakigire nk'aho ari impfabusa ni byinshi ibyo navuga rwose njye no kubivuga narondugura ikiganiro cyanyu nticyarangira ntabwo cyarangira uvuze akantu ugahita kanyibutsa kanera kukubaza abandi bakandida iyo turebye aho biyamamarije baba bavuga ibintu bazakorera abanyarwanda Mpayimana Philippe akavuga ati buriya ningera muri sport nzahindura n'izina ry'Amavubi tuyite intare cyangwa inzovu wa Pierre na wakaba yavuga ati nzakora ibi nibi umukuru w'igihugu Perezida Paul Kagame we iyo ari kwiyamamaza ngo kuri bagiye ku masite avuga ibyo azakorera abanyarwanda cyangwa nawe arareka ibikorwa bikivugira urumva byibuza we nyine dufite ibikorwa twagiye tubona yagiye atugezaho kandi biragaragara rwose si na ngombwa kwirirwa bivuga ko wagiye no kubivuga abantu se bataha reka reka abantu bakigumiye muri ibyo bintu bakaguma bumva ariko byibuze biduha icyizere ko umunsi azaba wenda yananiwe cyangwa avuga ati ahangaha nanjye nkeneye abantu baza bakamfasha byibuze bitwereka ko tuzaba dufite abandi bantu ariko sofa aracyari umujene aracyari umuntu ufite ibitekerezo byiza nyine aracyakora dukeneye kwanza kubanza tukamuhereza time akabanza akatwereka n'ibindi ndabizi afite byinshi muri sitowa akabanza akabitwereka hanyuma n'abandi nabo tukazagira time yabo ariko sofa umusaza kabisa ni umusaza pe simubeshye kabisa mu minsi ishize nakiriye Muzehe Tito Rutaremara ngira ngo abarizwa mu kanama k'abasaza b'inararibonye bagishwa inama n'umukuru w'igihugu ndamubaza ntese buriya ati ishyaka RPF yo Muzehe ataza kwemera kongera kuba umukandida ku mwanya w'igihugu mwari kubigenza gute twabona undi umusimbura ansubiza neza aravuga ati buriya mu bayobozi habaho umuyobozi mwiza umuyobozi mubi noneho hakabaho n'umuyobozi w'indashyikirwa umuyobozi w'indashyikirwa iyo wamubonye wirinda kumurekura ukamwe exploita imyaka ishoboka n'idashoboka kugira ngo igihe wakubwiye ngo kiriya mutaya ukamubwire babu wenda reka ikiganiro tugisoreza aha na politics njye ntabwo ari ibintu niyumvamo cyane n'iki gusa kandi umuntu ukunda papa wacu ukunda n'ibyo yatugejejeho ibindi byose izo n'analyse z'abandi bantu batari njyewe babona ibindi bintu atari njyewe gusa nyine gahunda ni imwe tu buriya rwose uzanye urushinga urutoki muri inki urukubite ku mukandida ati ndagutoye ibyo byo ni uruca abana bamaze kubikora I can't wait itariki yonyine muzataha uratisha Miguel umubwira ko uvuye gutora kandi nawe abizi nawe amuzi oya se Miguel wamaze ngo uyu ninde akahita akubwira ubwo se ni sawa cyane muya urakoze cyane urakoze usuze Brenda Brenda ari kukumva ngo arashaka kumubwire Brenda nimurangize ikiganiro aze kumpamagara dufitanye nawe inama ndamubwira ahita aguhamagara ariko muya ni gute bandika bizu mu kinyarwanda bizu ni ba na i na za na u Brenda aravuze ngo bizu rero sawa yego urumva ko Brenda urumva ko na Muyango ari tayari n'abandi bagiye batandukanye urikumva njye nkunze ko abantu bose batangiye kumva yuko gutora ari inshingano za buri wese ko nta muntu ufite kugutorera igisubizo wampaye wagira ngo nawe yari no kutureba nibyo asubije ati gute sahubwo abandi bantorera ahubwo njye ntakwitorera ko ari nyuze icyo nkeneye urumva ni ibintu byiza cyane ngira ngo tunavuye kuri ino nkuru n'ubundi yerekeranye n'iby'amatora twahita tugaruka ku nkuru yacu wavuze kuri Michael Sengazi ni umunyarwenya ukomeye cyane ngira ngo n'ubwaherukano yari arimo aramamaza igitaramo cyakoreye muri Canada ngira ngo rero yagize icyo avuga kuri Gen Z comedy kira telefone yawe bataza kugira ngo ninjye utunze no telefone iriho ibipupe yagize icyo avuga kubera yuko hari abantu benshi buriya bibazaga impamvu atagaragaye ataperforminze kandi byari byavuzwe neza ko ari performing cyane ko ni nawe ari mu banyarwanda buriya Michael Sengazi muri kariyeri ya comedy
arusha Arthur Rutura kubera yuko mu festival akomeye mu mashow akomeye turivuze ngo niwe mustari w'umunyarwanda wari uhari wagombaga guperforminga yego yaje kuvuga rero ko byagenze bite yavuze ko iki ni gitaramo ni event yabaye 21 werurwe muri uyu mwaka yavuze ko yakorewe akagambane n'abanyarwenya bo muri Uganda Dr. Okello hamwe na mugenzi we Salvador bituma ataha adakoze kuko we bavuganye ko ari we wakira Salvador kuri stage hanyuma Okello we akamubanziriza hanyuma rero biza guhindurwa Okello yakiriye Salvador mbere ya Michael kandi rero nta muntu uza nyuma ya main performer yatumye ataza guperforminga gusa yavuze ko atarenganya Feri Merci kuko byabaye bihabanye n'ibyo yari yateguye bose ntabwo ibyabaye babiteguye ahubwo n'aba babiri babagande babiri yego ariko yavuze ko yabababariye ntabwo ari ikintu yakiyongerwa ariko yavuze ko ibibazo byarangiye nyine yabababariye ubu ngubu yiteguye guperforminga uyu munsi muri Jeans Comedy kandi bafite n'ikindi gitaramo cya Caravan de Rire gitegerejwe kubera muri Institut Français de Rwanda Kigali kuri 29 Kamena 2024 hari posta yabo ihari ngo iyo show bayita ngo iki iyo ngitegerejwe ni Caravan de Rire yego buriya uzi ko naje gusanga iryo zina rifite ikintu gisobanuye nabirebye kare buriya Caravan ni ukuvuga ngo Caravan nko mu cyongereza ubwo ni mu gifaransa ni kava ni caravan amahene atari ariko akwiruma no ni nk'abantu bajya hamwe urabona nka kuriya muri Tour du Rwanda imodoka zihagurikira rimwe na zivuga iriya bari caravan sibyo noneho lire bivuga guseka urumva noneho ni nyine ni caravan yo kugenda baseka tu ubundi yari iheruka yabereye muri Mundi Center baba bakora mu ndimi zitandukanye mu gifaransa mu cyongereza cyane cyane ariko igifaransa hazazamo n'abantu batandukanye kubera ko hazaza Samia wo mu Faransa aze Njengo wo muri Cameroon aze Napoleon wo muri Cotilda na koko Cotilda na umunyakenya Cotilda so umunyakenya n'umugande na Chipkize wo muri Kenya urumva ko ni ku itariki zingahe twigeza itwenge 29 Kamena mutarama gashya na rewerurwe eh Kamena ubwo n'umusibijo yeah, mitari umutama gashyana. Kamena ni mu kwa gatandatu. None se wowe nzeri ni kwa kangahe? Nzeri. Mu kwa zenda. Gicurasi? Kwa gatanu. Ukuboza se? Kwa 12. Gushingo. Gushingo. Ubushingo ni kwa 12. Ukuboza ni kwa kangahe? Kwa 11. Kwa 12. Ariko uzi ko mwese kuko na umubosi wibeshya nibyo oya uretse iby'umubosi ukuboza ni ukwa 11 ubushyingo ni ko kwa 12 oya buretse buretse mu mbabari ngaho shyiraho ya madorari ubushyingo wowe ni gutsinda wenda yashyiraho banza uririmbe ubyumve ukuboza ubushyingo ukuboza yose ni ukuboza wa murezi ukuboza ni ukwa 12 ni ukwa 12 ya mbangira mu musaze ni sawa cyane urumva rero ngubwo yuko Mike yabisobanuye ariko Mike turi mu mwenda Mike yatubwiye ko agiye kujya guperforminga muri Canada kandi urabizi ko tuma yaragiye ariko twaramubwiye ngo aduhe amavideo n'amashusho tumenye uko byari bimeze ntara namwandikiye ari muri Canada ntiyansubiza niba fone barayimwibye fone yari yabuze network hari abantu bahari yanabwira undi muntu ati oherereza bano bantu mana arabohereza ka fone yose nimero yawe urumva kuri Instagram se ntabwo yanyoherereza video hari abantu bibagirwa ama password kandi ugasanga baradushinja ngo iyo abanyarwanda bagiye hanze ntabwo tugaragaza ibyo bakoreye hanze kandi nabimusabye hano mu kiganiro anambwira ko azabikora umuntu yazamaze icyabaye ndaza kubimubaza se tubona wenda wabona amavideo akiye afite tukongera tukabicamo tukabireba ni umuntu comedian ukomeye cyane arakomeye cyane nkuko wari wabivuze harya ya hari event y'abafaransa sinzi ukuntu yitwa ariko iri very popular iri international ndumva yigeze kuyiperformingamo ni stage ni muri stage za mbere zo muri comedy buri comedian aba ashaka kugeramo kandi Michael Kisengazi yagezeyo urumva rero ko ari umuntu yanakoze event kuri Canal Plus ya ni sawa cyane mu yandi makuru baratubwiye ngo iki
nabwiye ko Simi nawe yifatanyije n'abari n'urubyiruko rwo muri Kenya mu myigaragambyo barimo yo kugira ngo batatotezwa cyangwa se batabongereza amafaranga nako imisoro amavuga yuko ibintu bari gukora bikunze ngo yanditse avuga ati nge ndi ku ruhande rw'abaturage ba Kenya birakomeye kandi birababaje kubona abantu barwana kandi bagapfa baharanira umudendezo n'ubutabera ni nyuma yuko kwa kabiri hapfuye abantu batanu bari mu myigaragambyo nibyo yagarutseho arimo avuga ati birababaje kabisa kubona abantu bari gupfa kandi barimo barwanira umudendezo n'ubutabera bwabo ari ibintu bakagombye guhabwa na leta aho kugira ngo bajye kubirwanira yego ngira ngo nibyamamare byinshi bikomeje kugenda bigaragaza uruhande bihagazeho kuri biriya bintu ndetse binavuga yuko President of the Republic ya Kenya yanze gusinya kuri ku itegeko no muri iyo misoro ntago arayisinyaho ngira ngo ubwo wenda bizagira icyo bitanga hari abantu numvishe ejo bari kuvuga ngo none se ngo kubera iki ngabo bajene ba Kenya bari kwanga iyo misoro kandi urubyiruko arizo mbaraga z'igihugu kandi zubaka nkunda ahita amusubiza ngo kubera iki se bagomba kwishyura imyenda ya base kandi nabicyo gihe bari urubyiruko barizo mbaraga z'igihugu zagakwiye kuba zarubatse kuki batabyishyuye urumva rero byabarukuza muri kiguzi cy'ubuzima bwabo kandi n'ubundi barimo bavuga ko n'ubundi imibereho yawe ariho itari myiza kuzamura imisoro ntabwo ariyo ansa y'ibibazo bari bifite ni atari kabisa yego na Shiba ngo yaba atwite Shiba arabizi ko ni ruma zavuzwe igihe kinini arabizi ko ari video arimo akora yambaye ikanzu bakavuga ko atwite ariko bigaruka avuga ati ntabwo ntwite ndetse nabyandika ku mbuga nkoranyambaga ze ariko nanone ejo bundi muri cya gitaramo cya cyabaye weekend yashize cya Blue 3 ikonseri yari yabaye yagaragayemo abantu bongeye bakuvuga ko atwite bitewe n'ifoto bari bafashe arimo asuhuzanya n'undi muhanzi wari waje abantu rero batangiye bavuga ngo nibwo abantu batangiye kuvuga ko ashobora kuba atwite inda imaze gukura ari nayo mafoto bagiye basakaza ahantu hose ikonseri yabaye muri Sheraton Kampala Gardens muri weekend yashize ndashyeka twarayivuzeho kwa kabiri nuko kimwe twayivuzeho ni ibintu byinshi cyane kuko muri aka kanya turi kuvuga na Will Smith azitabira itangwa ry'ibihembo rya BET urabizi ko ariho yarwaniye ntabwo biriya ari ukurwana biriya ari ugukubita umuntu ni ugukubita umuntu kurwana ni uko habayeho mu exchange yakubise umunyarwenya wari kuri stage ibi rero byabaye muri Oscars ya 2022 ubwo yakubitaga Chris Rock kuri stage ibintu byanavuzwe bigakorwa n'umuntu meme ntabwo abantu benshi bazi ko azagaruka muri events nini nk'izi ngizi ariko bamutangaje nk'umuntu uzitabira BET iyo mwaka tariki 30 Kamena ni muri weekend yego iyi event ni event zitabirwa n'abantu benshi barimo ba Taylor ba Ice Spice ba Gloria YG Merle Sumuze yego ndamuzi n'abandi benshi cyane kazaba rero zanayoborwa n'umukinnyi wa filime kazi Taraji P. Henson niwe uzayobora ino event ndetse n'umuhanzi Asha ategerejwe guhabwa igihembo cya Lifetime Achievement muri BET Awards yego yego ni sawa cyane ngira ngo ni amakuru menshi Brenda tuba dufite ariko kandi na DJ Mu nawe bakeneye umwanya reka dusoreze aha ngaha sibyo hanyuma DJ Mu tumuhereze umwanya akubita abantu show kubera ko n'undi turi jeudi sibyo si turi kuwa kane kwa kane ubundi bakagombye kuba harimo karanyiza sibyo wakoze cyane Mu ko wacuranze umugabo bita Paxson yahise anatwandikira atubwira yuko bize ukuntu bayandika Paxson uramuzi Paxson ararenze ariko Paxson ndabizi kuri kutureba uhita ukimbara icyo uhita umubitiramo Paxson hari video ye itajya ntajya mpaga mani bamubaza ngo umwana afite imyaka ingahe gusa da ngo harya umuhungu wanjye afite imyaka umupeto wanjye agize imyaka ingahe wa ndashaka google bye bye ngona bye bye ngona video igira bre cyekanye kumvisha gusa cyangwa wishyiremo ingona nyine google iba arabumvikse
Uwe nyina rwo mu Vix. Muri njye mu video ya Vix. Lisawa cyane reka dusoreza ngari ko DJ mu akomeza bari abakubite umuziki umeze neza kubera yuko no muri turi kuwa kane bari kubinjiza neza muri weekend kandi ku munsi wejo nuzatangwe nuzacikura ikiganiro The Choice Live Friday bibari vibe Brenda. Bibari vibe ababyinnyi abatumirwa bagiye batandukanye n'ibindi bintu byice byitandukanye icyo bagomba gukora rero no gukomeza gukurikirana gahunda za Isibo TV The Choice Live turakomereza kuri YouTube ndetse no kuri Instagram The Choice Live website ni wayeshatu akadomo The Choice Live akadomo com nago nasoza nakuye kushaka kwifotoza amafoto meza wagana DD Studio kuri Instagram bitwa DD Studio 1 bakorera mu nyubako yo kwa Ndamage mu mugi cyane n'igitaramo kizabera igisenge cy'a DJ Tricky n'abandi badije bagiye batandukanye kizabera Lakeside n'uri igisenge mu rwemo n'abari Kigali bazaye igisenge n'abagiye Kigali muzaje igisenge muzaje Lakeside ni kwa gatanu kandi hazaba hari show murabizi ba mu DJ bara badije bose n'aba DJ barenze babizi umwuga nyine barawuzi neza nguriyo Patizi kabisa ni Friday ku munsi wejo kabisa gura ku isaha y'isaha 10 nebyiri no kwa Lakeside no kwa gatano zaba hari meze neza bazaba hari bushari eh hazaba hari bushari hari DJ Brian hari Stana n'abandi bagiye batandukanye ku munsi kwa gatandatu nabwo urumva ko hazaba hameze neza si fresh reka DJ mu abakunda yaraka unabonye nibagirwa gukubaza babonye ko Kivu Fest izabera Kigali narabibonye narabibonye nigira nkaho nta kibaye yitwa Kivu Fest Kigali izabera muri uno umwe ariko ni nguru yumva ko bagerageje gushaka no ramaze ngiye mfite akabazo kamatsi ko tuzanira Kivu byose ni mu mutwe ariko wasanga baravumbuye undi nyiratsibura eh eh ku buryo wenda Brenda Brenda reka tugende The Choice Live